mudukurikiye nka Imboni TV nibyo biduhereza imbaraga zo gukora ibyiza byanyu nka Imboni TV tubabera hose igihe cyose ni nayo mpamvu kano kanya tugiye kujya mu karere ka Rusizi nkubwire inkuru ya gashya iri kugenda hihavugwa by'umwihariko rero ni breaking news guturuka ari Rusizi n'umwarimu yafashwe yari gusambanya umukobwa yigisha umwarimu witwa Paul w'imyaka 35 y'amavuko wigisha muri groupe scolaire Saint-Nicolas ndetse nyakanyinya cyo mu murenge wa Mururu ni mu karere ka Rusizi yafatiwe mu cyuho cyo mu gihuru satatu z'ijoro asambanya umukobwa yigisha reka nkubwire ko ibi byabereye mu murenge wa Kamembe ijoro ryo kwa 25 z'ukwa gatandatu 2021 aho uyu mukobwa yasohotse mu nzu se umubyara yumva umuntu kinguye ndetse arakurikirana asanga ari umukobwa we abagwaho umwarimu amusambanya mu gihuru mu masaha y'ijoro uyu mwarimu afungiye kuri bus station ya Kamembe akaba yigisha imibare mu wa gatatu w'amashuri yisumbuye umuvugizi w'umusegera w'urwego rw'ubugenza cyahane Rebe Dr. Murangira Bicuyeri yabwiye umuseke com dukesha iyi nkuru uko uwo mwarimu kuri cyanwe icyo cyaha yagize ati Pole w'imyaka 35 y'amavuko mu karere ka Rusizi akurikiranwe icyaha cyo gukora ishimisha mu biri shingiye ku gitsina yafashwe ari gusambanya umwana w'umukobwa yigisha kugira ngo azamuhe amanota Dr. Murangira Bicuyeri avuga ko iperereza rikiri gukorwa kugira ngo by'umwihariko rero hamenyekane impamvu nyamukuru yaba yateye uyu mwarimu kuba yasambanya uriya mwana mutoya ati ntabwo bikwiye ko hari umwarimu usambanya umunyeshuri kugira ngo amuhe amanota biragayitse cyane ni ibintu bidakwiye kuba mu burezi bw'u Rwanda ndetse byica ireme ry'uburezi gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina bihanwa n'ingingo ya gatandatu mu itegeko ryerekeye kurwanya ruswa aramutse abihamijwe n'urukiko ndetse yahabwa igihano ndetse cy'igifungo kitari munsi y'imyaka 5 n'imyaka 7 akiyongera hazabu y'amafaranga ya miliyoni imwe na miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda ngayo nguko rero niyo makuru mashya aturutse ari Rusizi nagomba kukugezaho ari nako kandi dukomeza kugenda turebera hamwe amakuru agizweho by'umwihariko rero yaba hano mu Rwanda mu karere ka Gabigari ndetse n'ahandi hose muri rusange reka tuve hariya mu karere ka Rusizi aho umwarimu yafashwe ari gusambanya umwana mu gihuru turebe n'andi makuru ari kugenda havugwa tuve mu karere ka Rusizi reka tugaruke hano mu mujyi wa Kigali tujye mu karere ka Kicukiro aho abantu 14 barimo wandwe COVID-19 bafatiwe muri sauna ku gicamunsi cyo kuwa gatandatu tariki ya 26 Kamena ahagana saa 8 z'amanywa nibwo polisi y'u Rwanda ikorera mu mujyi wa Kigali yafashe abantu 13 bari muri sauna n'undi umwe ufite ubwandu bwa COVID-19 aho bari muri restaurant ifatanye na sauna bafatiwe mu karere ka Kicukiro ni mu murenge wa Nyarugunga ubwira ko ibi ngibi ariho byabereye bafatiwe mu karere ka Kicukiro ni mu murenge wa Nyarugunga nk'uko nandi kugenda mbikubwira bafashwe mu jyama bwiriza y'inama ministre atake ya 21 2021 yavuge ko ibikorwa bya sauna na massage bitemewe yavugana n'itangaza makuru mu Rwanda Liliane yemeye ndetse ko tariki ya 25 Kamena yagiye kwipimisha mu mujyi wa Kigali hazwi nko kwa Kanimba avuga ko ndetse ubwo yafatirwaga muri restaurant aribwo yamenye ko yande COVID-19 atarazi ko ayanduye ati ejo tariki ya 25 Kamena nagiye mu mujyi kwa Kanimba kwisuzumisha COVID-19 ubwo nari ntegereje ibisubizo nibwo uyu munsi mu kanya tariki ya 26 Kamena ati nibwo mbonye bamfata ngo ndwaye COVID-19 ngo narayanduye ubwo mugwaneza afatirwaga muri restaurant yari iri kumwe n'uwitwa ndetse Karangwa Norbert barimo gusangira Karangwa avuga ko atarazi ko umugwaneza anduye ngo nawe yatunguwe no kubona abamufata Dr. Iradukunda Sonia umukozi wo mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC yavuze ko umugwaneza yari abizi ko yasanzwe mu bwandu bwa COVID-19 ariko kuko ngo yari afite urugendo yanze kwishyira mu kato kugeza ubwo atangiye gushakishwa reka tukubwire ko yagiye kwa Kanimba kwipimisha ndetse bamubwira ko arwaye ariko abirengaho ndetse ntiyishyira mu kato bamupimye bari baduhamagaye batubwira ko hari umuntu tugomba kujyana ikikanyinya ariko we bari bamubwiye ko yishyira mu kato abirengaho nka na polisi yamufatiye muri restaurant n'ubundi yarimo gushakishwa ngo agiye kwitabwaho ikanyinya Dr. Iradukunda yaboneyeho kugira inama Karangwa Norbert wari kumwe na mugwaneza ndetse ko yakwishyira mu kato k'iminsi 7 kimwe n'abandi bantu bazi ko bahuye nawe nyuma y'iyo minsi 7 bakazajya kwipimisha ariko na mbere y'iyo minsi bakumva bafite ibimenyetso bya COVID-19 babwira inzego z'ubuzima ndetse zikabapimisha ndetse zikanabaha ubundi bufasha yavuze ko abantu nka mugwaneza aribo barimo gutuma iki cyorezo gikomeza kwiyongera abasaba kudasuzugura ibyo babwiwe n'inzego z'ubuzima
reka nkubwire ko umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Nyarugunga wa Mahoro Genevieve yavuze ko atari ubwa mbere isabune yafatirwamo bari abantu 13 ndetse ifunzwe kuko ku nshuro ya mbere yari yafunzwe nyirayo bamutegeka ko kuzayifungura iki cyorezo cyarangiye gusa birenzeho arayifungura kugeza ubwo amakuru amenyekanye wa Mahoro yavuze ko nyirayo agiye kongera gucibwa amande ndetse ifungwe kugeza iki cyorezo kizarangirira umuvugizi wa polisi y'igihugu cy'u Rwanda ni CP Commission of Police John Bosco Kavera yavuze ko polisi yamenye ko nyiriri ya sauna yongeye kuyifungura kandi yarafunzwe kubera kurenga ku mabwiriza yo kurwanya COVID-19 ahubwo abapolisi bari mu kugenzura yubahirizwa ry'amabwiriza baje gusanga ifunguye ndetse harimo abantu 13 yavuze ko iruhande rw'iyo sauna hafatiwe umuntu waruzi neza ko afite ubwandu bwa COVID-19 ariko yanga kubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuzima akomeza gutembera ati twamenye amakuru ko isauna yongeye gukora kandi yari yarafunzwe ndetse ntabwo wakorera ibintu nkabiriya bibujijwe ku muhanda nyabagendwa ngo bibe byayoberana ati dukora igenzura twahasanzwe uriya uwitwa umugwaneza Liliane wandwe COVID-19 kandi yarabimenyeshejwe n'inzego z'ubuzima ariko abirenga akomeza kujya mu bantu nibwo ndetse yafatiwe hano muri restaurant aganira n'undi muntu CP John Bosco Kabera akomeza kugenda avuga ko ndetse hagiye gukurikiraho kubahiriza amabwiriza y'umujyi wa Kigali hana abarenze ndetse ku mabwiriza ya COVID-19 uriya murwayi yahise ajyanwa n'inzego z'ubuzima ajya kwitabwaho ndetse uwo bari kumwe karangwa nawe yahawe inama z'ukagomba kwifata umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera ndetse yavuze ko ndetse nibigaragara ko umugwaneza hari abantu yanduje COVID-19 azabihanirwa hakurikijwe amategeko ati nubwo waba ufite urugendo warusubika ukabanza ukivuza urwaye ndetse utarembye hari uburyo bwo kumukurikirana buri muntu afite kumenya ko agomba kwirinda ndetse akarinda n'abandi nta muntu ugomba kunaniza inzego z'ubuzima cyangwa inzego z'umutekano tuzahora dukangurira abantu ukwirinda ariko ndetse tuzanakomeza gukurikirana abatuma imibare izamuka abatuma abahitanwa n'icyorezo biyongera reka tukubwire ku itegeko nomero 68 akarongo kaberamye 2018 ryo kwa 30 z'ukwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ingingo yaryo y'ijana na 17 ndetse ikomeza kugenda ivuga ko umuntu wese ubishaka wanduza undi ndwara ishobora gutera ubumuga abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko hanishwe igifungo kitari munsi y'imyaka 2 nicyo gifungo uyu mukobwa ndetse aramutse ahamijwe n'icyaha yazahanishwa ariko kitarenze imyaka 3 nihazabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko atarenze ibihumbi 500 iyo ndetse indwara yandujwe ari indwara idakira igihano kibi gifungo kitari munsi y'imyaka 20 ndetse ariko kitarenze imyaka 25 nihazabe amafaranga y'u Rwanda arenze ibihumbi 500 ariko atarenze miliyoni 1 reka dusabe rero uyu mukobwa niba yarabikoze nkana ndetse azahanwe ariko nanone niba atarabikoze nkana byibura amategeko azakore akazi kabwo ariko twakwizera ko yaba atarabikoze nkana dore ko nta wifuriza ikibi mugenzi we nkuko amategeko n'amabwiriza abikurikizwa ariko kandi wo kurikira imboni TV reka nkwibutse ko bikwiye cyane mu gihe ndetse wubahiriza amategeko n'amabwiriza ni byiza cyane kwa kwirinda COVID-19 ukayirinda inshuti y'umuryango w'abagiye ndetse n'abavandimwe ni byiza ko dukaraba intoki neza n'amazi n'isabune cyangwa se tukambara agapfukamunwa neza nkuko tubisabwa ni byiza cyane ko twasiga intera byibura ingana na metero imwe hagati y'umuntu n'undi ni byiza cyane ko tubwirwa kuba tutajye mu ruhame mu gihe cyose twiyumva nabi cyangwa se twiyumva na bimenyetso bya COVID-19 ntabari njyewe ntabari wowe intero ya polisi y'u Rwanda ari nako kandi dufatanya kurinda inshuti ababyeyi ndetse n'abavandimwe Imana ikomeze kubarinda reka nkwibutse gukurikirana Imboni TV kuri Facebook kuri Twitter ndetse na Instagram hose ni Imboni TV uzajya umenyeshwa amakuru menshi ajya atandukanye abagezwe hari kugenda avugwa Imana ikomeze kubarinda mwakoze cyane kudukurikira amakuru yacu nakagaruka n'andi menshi Bye-bye.